Yes, reka mbifuriza amahoro y'Imana mwe mukurikiye Bridge Link Finance ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze ariko by'umwihariko nshimira mwe mwakoze subscribe kandi nawe niba utarayikora ushobora kuba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha uyikore kugira ngo tujye tubana by'umwihariko muri ya masomo inama ndetse n'ibiganiro biduhugura kandi bikatwungura ubumenyi ku bintu bigiye bitandukanye. Twabonye ko buriya buri munsi ari ukwiga, buri uko ubyutse ukaramuka wumva uri muzima n'andi mahirwe ndetse n'umugisha ukomeye cyane Imana ibigoye kugira ngo wongere ugerageze bya bindi byanze, bimwe umaze iminsi ugerageza bikanga, bimwe wateganyaga gukora ariko ntubigereho, abarandi mahirwe rero ubonye kugira ngo wongere ugerageze urebe ko ibintu bikunda, cyane ko buradusabwa gukora impinduka za buri munsi kubera yuko isi irahinduka, ibihe birahinduka kandi dusabwa guhindukana nabyo. Niyo mpamvu rero usabwa gukora impinduka buri munsi, kandi nanone ntabwo wavuga ngo uzakora impinduka utegereze yuko izo mpinduka zizikora cyangwa uzabyuka ugasanga ibyo bintu byabaye. Ugomba gukora buri ntambwe ntoya, buri kantu gatoya, hanyuma bikazubaka ya mpinduka ushaka gukora mu gihe runaka. Buri ntambwe yose, buri esikariye yose iba yarahereye kuri rimwe ukazamuka ukagera kuri esikariye ushaka, kandi nta muntu wabara ngo ahite agera ku ijana atarahereye kuri rimwe. Niyo mpamvu buri muntu wese afite intangiriro agomba guheraho kugira ngo yubake ikintu gikomeye cyane. Rero ni ya masomo ni za nama ndetse na bya biganiro tugenda twiga buri munsi bidufasha kwigaruramo icyizere, cyane ko twabonye yuko buri gitondo uko ubyutse ukumva uri muzima direct uba wakagombye gukora bya bintu bigutera imbaraga ndetse binagusubizamo intege kugira ngo ukomeze kwavansa ndetse n'umunsi wawe ugende neza. Niyo mpamvu rero buri gitondo jya ugerageza ibintu wiga, byaba buriya dufite amahirwe kubera yuko mbere kugira ngo ubone ubumenyi, urugero nk'ubumenyi bugufasha gutera imbere, byari ngombwa yuko ujya kwiga ekonomi cyangwa ukajya kwiga mu yandi mashuri atandukanye agufasha kugira ngo uyungure ubumenyi buzagufasha kuraninga business zawe mu buryo butandukanye. Ariko ubu ngubu dufite social media, ahubwo ikintu kibabaje ni uko ujya kubona ugasanga umuntu afite social media agura data z'ukwezi cyangwa z'igihe runaka, ariko akazikoresha mu bintu bimusenyera ubwonko, ugasanga bitangiye kujya bimwigisha imico mibi igiye itandukanye, cyane ko buriya social media zisigaye zigira influence nini ikomeye ku buzima bwacu. Niyo mpamvu ugomba kwitondera ibintu ugaburira ubwonko bwawe, by'umwihariko ibijyanye n'ibyo ukura kuri social media, kubera yuko ushobora kuba ubikunda kubireba nibyo, ariko inama nakugira nuko wajya ubireba mu buryo bwo kugira ngo uruhure mu mutwe, cyangwa wenda ufite stress ushaka kwimara ariko ntibikakugire chronique ngo uhora ubyiga. Kandi hari ibintu byinshi kuri social media byo kwiga kugira ngo ubashe gutera imbere mu buryo bw'amafaranga ndetse no mu buryo bw'imitekerereze. Hanyuma rero gusunika imitsi no kwihangira imirimo nk'uko duhora tubivuga. Nyuma y'uko rero dukoze ikiganiro kigaruka kuri business idea 5 ushobora gukora igihe waba ufite ku gishoro gihera ku 300 kugeza ku 500. Hari abantu benshi batekereje bati ko tubona harimo business ushobora gukorera mu mujyi no mu cyaro, akaba ari ibintu bivanze, kubera ko hari business ubona ariko ukavuga uti aya mafaranga nyashoye mu cyaro. Kandi nanone mwibuke ko ibanga riri muri business, ugomba kumenya product zawe cyangwa service utanga abantu zigenewe. Hanyuma ugatekereza ukavuga uti ese buriya ko nabonye harimo business yaba nziza ari uko ikorewe mu mujyi, ariko njye nkaba ntuye mu cyaro, bizansaba ko njya mu mujyi, ko bizansaba indi capital yo kujya mu mujyi, kubera ko ubu ngubu kuvuga ngo urimutse ugiye mu mujyi n'ubuzima buhenze, urumva byagusaba kuba wafata indi capital cyangwa andi mafaranga wongeraho kuri icyo gishoro waba ujyanye. Niyo mpamvu rero ku muntu uri mu cyaro buriya tuzajya ducagura turebe ese kategori abantu bari mu cyaro cyangwa bari mu mujyi nibihe bintu bashobora gukora gahita bibyara amafaranga byihuse. Uyu munsi dufite business idea 5 ushobora gukorera mu cyaro, ibintu bigakunda bikagenda neza cyane. Tuba twabatekereje kugira ngo turebe uko ibintu bimeze. Gusunika iminsi no kwihangira umurimo. Tutarakomeza rero ndagira ngo nkubwire ko ngufitiye inkuru nziza, nkubwira yuko ahantu honyine ushobora kugurira ibiryo by'amatungo by'inganda zitandukanye ari muri Amahoro Farming Business Limited. Tugufitiye ibiryo by'inka, ibiryo by'ingurube, ibiryo by'inkoko mu byiciro bitandukanye ndetse n'inkingo z'amatungo zitandukanye. Ikindi ushobora kuba wifuza ubujyanama ku buryo ushobora kugaburira amatungo yawe, watugana tukagufasha. Dukorera i Karongi i Rubengera hazwi nko ku Mugano iruhande rwa Sabe. Ikindi ushobora kuduhamagara kuri nimero 0788 76 35 52 7 cyangwa kuri 07 02 12 5 ubundi nawe ukatugana tukagufasha kuba wazamura ubworozi bwawe. Hanyuma rero twagiye kuri business idea ushobora gukorera mu cyaro, ibintu bikagenda neza cyane. Ku bihumbi byawe 150 ushobora gukora business zigera kuri 5. Ubwo urahitamo bitewe wenda n'ibyo ukunda cyangwa n'ibyo ubona washobora, kategori wikarasamo urebe ko ibi bintu wabishobora. Hanyuma
aho uhita ukoraho igikurikiro nawe uvuge ngo ngiye gutangira business, utangire witeze imbere hakiri kare, kubera yuko twabonye ko hari igihe utinda kuvuga ngo nzakora ibintu ugasanga n'ubundi bihaze mu nzagiye ntabwo uri kubikora, kandi buri gihe cyatujyanye, buri minsi ni mibi ikomeza kugushuka kandi iri kugenda ikunyaga ibintu bimwe na bimwe, irakunyaga ikaguca imbaraga, irakunyaga bya bitekerezo wari ufite ukiri umusore bikagenda, irakunyaga ba bantu bawe wari ufite ikabajyana. Niyo mpamvu isi ugomba kwigira amayeri hakiri kare kugira ngo byibuze usige inkuru nziza igasoza. Ikintu tuzi cyonyine kuri iyi si tutagomba wenda kujya kwirirwa tubaza abantu benshi ni uko tuzapfa, ibindi bintu byose uba ugomba kubyiga mu gihe ukiri kuri iyi si. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora ujya ufite bizinesi, ufite igishoro cy'ibihumbi 150, ubwo wenda ni hagati y'ibihumbi 100 n'150. Bizinesi ya mbere ushobora gukora ni bizinesi yo kudoda imyenda. Ni ukuvuga ngo wenda tuvuge yuko imashini idoda igura ibihumbi 120, hagati y'ijana na 120 ushobora kuyigura ukaba ukorera iwanyu, cyangwa wenda no mu dukarito usanga kenshi inzu zabo zidahenze, ukaba watangira gukora, cyane ko nta n'ibikoresho bindi byinshi byakwirirwa bigusaba, sibyo wenda nko kugura amavuta y'imashini, kugura indodo, kugura imikasi n'utundi dukoresho turi aho ngaho. Ku bihumbi 150 ushobora gutangira bizinesi yo kuba wadoda imyenda yawe. Ikindi kintu cya kabiri cyangwa bizinesi ya kabiri, ushobora kogosha abantu. Narababwiye ngo ubundi hari bizinesi zitazigera zibura umwanya mu gihugu cyangwa position mu gihugu, nka bizinesi yo kogosha abantu. Nta gihe umuntu uzigera ubona yabuze uko amera umusatsi cyangwa atameza umusatsi, ntago bibaho. Igihe cyose hazahora hariho abantu rero bashaka kwiyogoshesha. Niyo mpamvu mu cyaro akenshi usanga wenda nk'ahantu hegereye ibigo by'amashuri cyangwa mu dukaritsiye runaka baba bakeneye abantu babogosha. Hagati rero y'ibihumbi 100 ndetse na 150 ushobora gutangiza bizinesi yo kogosha abantu, ibintu bikagenda neza. Ushobora kuba wibaza ngo wenda ibikoresho byayo ntabwo biba bihenze, kubera ko hariho n'imashini hagati y'ibihumbi 20 na 50. Ubona imashini ukagura utubati, ukagura ya miti basiga mu mutwe cyangwa wabufura no mu mutwe, ukaba watangira kugura n'amasabune. Ikindi ushobora no kubyagura ukaba washyiramo na saro isuka abantu, cyangwa ukaba watangira no gucuruza amawigi bitewe n'uko uri kugenda wunguka. Ubundi iyo bavuze ngo ukora ibintu mu buryo bwa business, ni cya gihe ufata amafaranga wunguka muri business ukayakoresha wongera business, wagura business yawe, nicyo bita business. Apana kuvuga ngo ucuruje ikintu uhise ukibika cyangwa urekeye capital uko yari imeze, icyo gihe biba bisa nkaho uri gutera ikiraka, kuko ntabwo business iri kwaguka. Kandi ikintu business isobanuye ni kwa kundi ufata ikintu gitoya ukagitangiza ari aka business gatoya kikagenda cyaguka kugeza aho izaba company cyangwa ikaba business ikomeye cyane, waba wifashishije abapatina cyangwa n'abandi bantu mugenda muhura buri munsi, usaba ibitekerezo, usaba ubufasha kugeza ya business yawe yagutse. Ikindi kintu cya gatatu ushobora gukora ni ugucuruza ibyo kurya. Ahangaha twese nta gace kabamo kariho katarimo isoko. Byanze bikunze niba utuye mu cyaro, hari ahantu mujya gucuruza ibigori iyo byeze, hari ahantu mujya guhahira imboga ku isoko. Kuvuga ngo ushobora gutekereza ukavuga ati ngiye gukora bije, nshaka wenda abanyonzi nka 2 ku bihumbi 150 bazajya banwaza imyumbati nayiranguye mu baturage nkayijyana ku gasoko ahantu, kubera yuko haba hari abantu benshi baturutse mu mijyi bari buze kuyigura. Cyangwa se ushobora no kuganiriza umuntu wo mu mujyi runaka ari w'i Kigali cyangwa no mu yindi mijyi uzi, akaba ari umuntu wenda ukora izo business zo gutekera abantu ibiryo, ukamubwira uti ngewe ko mfite ahantu najya ngukurira imyumbati, ese ntabwo wajya unyungura igiceri cya 30 ku kiro ngo ngushakire iyo myumbati bigakunda. Ikindi ushobora kuba wenda wavuga uti wenda nzajya ngura imyaka nk'ibishyimbo cyangwa amasaka, uzajya unyungura haya ngaya, mukavugana ibintu bikagenda neza. Ku bihumbi byawe 150 ukaba watereka umufuka w'ibishyimbo, cyangwa ukaba warangura nk'ibiri 100 by'imyumbati, ukabideplasa ukabona wiyungutseho 5,000 cyangwa 7,000 ku munsi. Ayo ni amafaranga arenze ayo ngayo, ibintu bigakomeza bikagenda neza. Iyo ni business ya gatatu. Business ya kane ni ugucuruza amatungo, uyagura wongera uyagurisha. Ibi bintu bikunda kuba kubera yuko akenshi nko mu cyaro usanga umuntu ajyana itungo rye ku isoko mu gitondo. Iyi business twigeze kuyigarukaho muri business rusange twarebye zigera ku 10 ushobora gukora, gusa ntabwo twasobanuye neza niba yakorerwa mu cyaro, ariko ahanini ahantu bikunda ni mu cyaro, kubera ko mu cyaro ujya ku isoko mu gitondo ugahura n'umuntu ajyanye itungo rye, hanyuma waba wazindutse ushobora kurigura wenda ukaba urihagararanye nk'iminota nk'ingahe cyangwa amasaha nk'angahe, hanyuma undi muntu yaza kuza bwakeye yakerewe aje kurebera iryo tungo akaba yakunguraho 3,000. Iyo waguze amatungo 4 kuvuga ngo urumva amafaranga uba maze kunguka, kandi ntabwo ari 3 gusa. Iryo nifatizo dufashe tuvuge niba ari nk'ihene cyangwa intama cyangwa ingurube cyangwa ari nk'inkoko,
byanze bikunze hari ikintu bari buze kukunguraho. Ayo mafaranga rero nayo ashobora kuba yagufasha ukabasha gutera imbere mu gihe utuye mu cyaro, ariko ukabikora mu buryo bwa business. Ikintu cya gatanu ari nacyo cya nyuma ni ukorora amatungo. Korora amatungo ubwo ni nko kwa kundi ushobora kuvuga ngo ngiye kugura inkoko ariko ngiye kuzorora ngamije kuzazigurisha ngo zivemo inyama cyangwa zijye zitera amagi. Ushobora kuba wenda wagura inkoko. Ikindi n'ingurube zishobora kuvamo kubera yuko mu cyaro haracyaba ingurube y'ibihumbi 50. Ikibwana cy'ibihumbi 50 kiraboneka, ukacyorora ukubaka ikiraro, ukajya ushaka ahantu ukura ibiryo. Ibibwana bibiri ukabirera mu mezi 5 cyangwa 3, biba ari ibintu bimaze gukura, ukabijyana ku isoko nawe ukabasha kuba wakunguka amafaranga. Hanyuma rero ntukabeho nta kintu ukora, nicyo kintu mpora mvuga. Byanze bikunze kibe kinjiza igiceri cy'ijana ariko kibe gihari. Njye nicyo nkwifuriza mu bintu byawe byose, ujye usenga Imana kandi kugira ngo ibikubashije, kubera ko ja byose niwe ubikora. Ikindi kandi niba ukigira ahangaha ikintu ngusaba, kora subscribe dukomeze twagura ikiraro kizajya kiduhuza n'amasomo, inama za buri munsi ndetse n'ibiganiro biduhugura kandi bikanatwungura ubumenyi butandukanye. Ikindi niba ushaka gusobanukirwa neza amategeko y'amafaranga, kora subscribe dukomeze tubane buri munsi. Ngende Kivu West rero njye mbashimira ku biganiro byose tuba twakomeje kubanamo. Ibiganiro ni akagaruka, sharinga igitekerezo kiba gikenewe. Niba ari cyo wifuza ko tuzavugaho ubutaha, uhawe ikaze. Uragenda ukabishyira muri comment section, ubundi tukazagaruka tuganira ubutaha. Ndabashimira rero, mukomeze mugire ibihe byiza.